busanzwe iyo umuntu yumvise ijambo abamisiyoneri akenshi duhita dutekereza abazungu baje bavuye mu bihugu biteye imbere bakaza nko ku mugabane wa Afurika baje kwigisha ijambo ry'Imana. Ariko inkuru tugiye kuganira uyu munsi ni y'umusore wavukiye muri Afurika akazaba umumisiyoneri muri Amerika. Ni inkuru ndende, nagerageje kwigira ngufi ariko ishobora kuba ndende nkayishyira kuri video ebyiri ndaza kureba uko bigenda. So inkuru itangira rero ahagana mu 1874 ubwo umwami wabo mu muryango witwa abakuru mu gihugu cya Liberia yibarukaga umuhungu we wa mbere umuhungu w'imfura akamwita Kabu. Noneho Kabu ajya akura yakuze hari intambara hagati y'uwo muryango w'abakuru n'abitwa abagregos yari imiryango izirana cyane. Kabu amaze kubyiruka ageze nko ku myaka 8 baje abagregos kuko bari bafite imbaraga ari na benshi baje kugira igitero kinini kirusha imbaraga abakuru. Noneho kiraza baramufata bamujyana mu minyago. Noneho bamenye ko ari umwana w'umwami basaba yuko babaha inka nyinshi cyane kugira bamurekure. Abakuru rero bari batunzwe n'ubworozi ndetse no kuroba kuko bajyaga bajya ku nyanja kuzana amafi ubundi bakanagira n'inka. Ubwo umwami w'abakuru ajya mu baturage be abasaba kwegeranya inka nyinshi zishoboka barazohereza babasubiza umwana wabo umuprince wari kuzavamo umwami ari we Kabu. Ariko ntihashize igihe ubwo Kabu yari ariho harakina n'abandi bana, ubwo yari amaze kugera nko mu myaka nka 12 ikindi gitero kiraba barongera baramutwara. Ariko noneho basabye ko bahabwa inka nyinshi nk'uko gushize byagenze. Igihugu cyari cyaramaze gukena, aho abakuru bari batuye ntibari bagifite inka n'ubworozi, n'inzara yari yarateye, harabaye amapfa abantu batakimeze neza. So umwami ntabwo ashobora kubona ibyo kubishura, bityo atumaho ubutumwa ku mwami w'abagregos aramubwira ati ntabwo mbashije kubona ibyo nsaba kugira umurekure umuhungu wanjye, ariko mfite umukobwa umaze kuba inkumi namukohereza akaba umugore wawe ariko ukarekura umusaza we. Umwami w'abagregos ararakara cyane aravuga ngo dufite abakobwa benshi beza cyane ntabwo nkeneye undi, bityo ahita ategeka ko bamwica bagatanga urugero. Noneho uburyo bagomba kumwica bagomba kumufata ngo bakamuzirika ku giti hanyuma bakamukubita. Noneho bamara kumukubita bamuvunaguye bakamuhamba igice ariko ikindi gice bakakigumiza hejuru, noneho kugira inyamaswa zize zimurye yumva. Kandi ibyo bakabikorera ku karubanda ku buryo ubutumwa buzagenda bugasubira ku mukuru w'abakuru akabyibonera wa mwami akabona uburyo urupfu rw'umuhungu yapfuye. Ubwo bamara iminsi 3 bitegura, hari imihango bakoraga ajyanye no kwica umuntu high profile. Igihe kigeze cyo kumwica, ubwo abaturage bose bari bateranye bamuzirikiye ku giti nk'uko biteguye kumukubita. Haza urumuri rwinshi cyane mu kirere, urumuri rwari rwinshi cyane ku buryo inkuru ivuga yuko abari aho bikubise hasi kubera intensity y'urwo rumuri ko yanganaga. Bikubita hasi bapfukamye batabasha kureba imbere. Noneho Kabu aho yarazirikiye ku giti yagiye kwibonabona imigozi irafunguye ntabwo akiziritse. Agiye kumva yumva ijwi rimubwira ngo Kabu iruka. Ahitahaguruka ariruka. Yirutse urumuri ruramukurikira ariruka cyane, ariko ubwo abandi byabatwaye umwanya kugira recovery rwa rumuri. Aho baboneye ko atagihari bamwirukaho, ariko ubwo yari amaze kugera kure cyane agera ahantu hasanga ingiga y'igiti kinini cyari kimaze igihe cyaraguye, ariko kubera ko cyari cyaramaze igihe kinini imiswa yari yaragicukuye harimo ahantu abasha kwihisha yinjiramo muri ya ngiga y'igiti agumamo ari kukarakana gato. Baraza banyuraho baramubura. Ubwo avuye muri cya giti abona urumuri rumubwira ngo ngaho komeza ugende. Akomeza agenda akurikira urumuri anyura mu ishyamba rirerire cyane ataza hagiye, ku buryo yagiye nk'iminsi 2 nta biryo ntaki, ariko mu afite imbaraga. Aho yagiye kwiretrouva agiye kubonabona ari ahantu hari plantation ya cafe, ikaba yari yobowe n'umugabo witwaga
Davis. So Davis akaba yarahoze ari umu esclave mu gihugu cya Amerika, ariko icyo gihe Amerika rimaze igihe yohereje bamwe mu birabura ibazigarura muri Afurika bakabaho guhinga n'iki kugira batangire ubuzima bushyashya. So Davis yari afite rero plantation nini, hakoramo n'abandi bantu benshi bo muri ako gace. Davis akaba ari n'umukristo, yarahindutse umukristo. Nuko umuntu wa mbere yavugishije yumvaga ururimi rw'iwabo rw'abakuru, aramwakira amubwira ati nanjye ndi umukuru, dufite umubosi mwiza cyane witwa Davis, yakwakira akakugirira neza. Ubwo bamuintroduce kuri Davis aramubwira ati nta kibazo, ngwino ujye mu bakozi banjye nk'abandi bose dukorane. Mbese bamuhama akazi. Yari umwana ugeze nko mu myaka 17, ubwo sindi kubasha kwibuka neza imyaka. Ariko icyaje kuba muri iyo minsi, hageze ubwo bagomba kujya ku rusengero. Kabu aherekeza abandi bakozi bose bakorana nawe muri plantation binjira mu rusengero. Noneho harimo umudamu witwa Elizabeth McNeil, ariko bari baramuhaye agasirino ka Lizzie. Ubwo binjiraga, Lizzie yari arigisha, avuga inkuru ya Paulo y'uburyo Paulo yahindutse, avuga uburyo Paulo yagendaga yerekeza inzira ijya Damascus, noneho urumuri rukamumanukira rwinshi cyane akahuma. Yesu akamubwira ati urampora iki? Inkuru murayizi yo muri Bibiliya. Umusore Kabu aho yari yicaye bimwanga kwihangana, arahaguruka arasakuza mu rusengero aravuga ati ibyo bintu muvuga nanjye byambayeho. Atangira kubabwira inkuru y'abahu. Mbese ibyo bigisha byose byahise bihagarara, atangira gutanga ubuhamya bwe yumva atabasha kwihangana. Abantu bose baratangara. Ubwo barangije gusenga basohotse hanze, Kabu ajya kubaza Lizzie, aramubwira ati ndashaka kumva neza iby'uwo muntu n'urwo rumuri, kuko njyewe byambayeho birasa cyane rwose, mfite amatsiko yo kumenya ukuntu bikora. Ubwo Lizzie atangira kumwigisha ijambo ry'Imana, amubwira umwuka wera, amubwira Yesu. Bwari ubwa mbere Kabu abyumvise, musobanura ibintu byose. Ariko uko amwigisha, uko umunsi ku wundi igenda, Kabu akarushaho kumubwira ndashaka kumenya umwuka gukora, ndashaka kumva iby'umwuka wera, ndashaka kumva iby'Imana. Birushaho kwiyongera. Igihe kigeze abwira Lizzie ati ngenda ndashaka kubatizwa. Ubwo Lizzie aremera, avuga ati ngaho genda ubatizwe. Baramubatiza, bahita bamwita izina ry'uwari warigishije pasiteri wa Lizzie. So pasiteri wa Lizzie yari yitwaga Samuel Morris. Ahita avuga ati nta wundi muntu mva nakwita, ndakwita Samuel Morris. Icyo gihe iyo umuntu yabatizwaga bamuhaga izina ry'Abanyaburayi ngo mu rwego rwo kwerekana ko yahindutse. Twese twakuze twitwa amazina y'Abanyaburayi, naho ngaho bituruka. Noneho Kabu amaze kubatizwa, ajya bukebwa, hajya kureba Lizzie, aramubwira ati dukomeze unyigishe. Ubwo entreta bamwigishije no gusoma, bamwigisha icyongereza aho gike yari amaze kumva icyongereza kugira abashe gucommunicatinga na Lizzie, kuko Lizzie yari umuzungukazi, ariko yari anamaze no kumenya kugenda yandika, mbese iby'ibanze no gusoma Bibiliya. Noneho Lizzie aramubwira ati ariko rero ntabwo sinyifite ibyo kukwigisha, kuko nanjye byararangiye, ibyo nari nzi byose narabikwigishije, ahasigaye ni wowe no gusoma Bible. Kabu aravuga ati ariko numva hari ikintu kibura, ndakeneye kumenya. Noneho Lizzie aramubwira ati njye nanjye ibyo nzi ni ibyo, undi ati se ni wowe wigishijwe nandi? Lizzie aramubwira ati njye nigishijwe n'umuntu witwa Stephen Merritt. Stephen Merritt. Noneho Kabu abyumvise ati tugenda unyintroduce kwa Stephen Merritt. Lizzie biramusetsa, aravuga ati no, Stephen Merritt aba muri New York, ni kure cyane, twe turi mu wundi mugabane. Ndati yes, ati reka tujyeyo, ati hari inyanja, ati dutega ubwato. Undi ati nibishoboka, ati rega ntabwo uri kubyumva, inyanja n'ahantu kure, ni kure cyane. Ati noneho no kuva hano byonyine kugera ku nyanja ubwabyo ni kure. Ubwo Kabu ahita avuga ati uzi n'ibindi, ndaza kuganiriza data, ejo nzakubwira icyo yambwiye. Ubwo nsubiye inyuma gato, Kabu kuva umunsi wa mbere yamenya ibya wa mucyo, akamenya ko ari Imana, yahise avuga ngo Imana ni data, kuko papa wanjye bwite wagomba kuntabara byaramunaniye, ariko Imana yarantabaye, bityo Imana ni data. Kuva uwo munsi ntiyigera avuga ijambo ry'Imana, yavugaga ngo papa, ndaganiriza papa ambwire. Ubwo bukeye bwaho, ubwo bari biteguye ko Kabu aza
kazi nk'uko byari bisanzwe. Bagiye kubona babona ahubwo Kabu aje afite igikapu nk'umuntu witeguye urugendo. Barabase Kabu bigenze bite? Ati narayenganira na papa ambwira ko nkwiye kujya New York nkajya kureba Stephen. Barumirwa aravuga ati ibyo ntago bishoboka. Aravuga ati ngiye ngomba kujya New York, papa yambwiye ko njya kureba Stephen Merritt kugira mbashe kurushaho kwiga iby'umwuka wera. Bamwe ati ariko wowe uri umwana ntabwo uri kumva uburyo New York na hano turi ari kure cyane bitanakunda. Ariko ntacyo bashobora gukora ngo bahindure ibitekerezo bye. Kabu afashe inzira. Yagomba kunyura mu mashamba menshi cyane. Ubundi iyo bajya kuva kuri iyo plantation kugira bajye kuri port nk'aba missionnaire b'icyo gihe bashaka kujya nko gusubira i Burayi cyangwa muri Amerika, bakoraga ikigare kinini cyane cy'abantu bakagendana ari benshi kugira inyamaswa zitabataka. Hari intare, ingwe, inyamaswa z'inkazi nyinshi cyane muri iryo shamba banyuragamo, kandi rwari urugendo rurerure. Iyo babaga bafite ibikoresho byiza bashobora kugenda nk'iminsi 2 kugira bagereyo, ariko iyo wabaga ugenda unyura mu mashamba udafite ibikoresho bashobora no kuba bamara icyumweru cyose mu nzira. Kabu afashe inzira, nta bantu bamuherekeje, niwe wenyine yinjiye muri rya shamba aragiye. Baravuga ati uriya mwana inyamaswa ziramurya nta kundi tumwibagirwa. Aragenda, byamutwaye icyumweru cyose kugira avaho hantu ari agere kuri poti ku mazi ku nyanja. Ariko igitangaza cya mbere kiba kirabaye, Kabu anyura muri iryo shamba nta nyamaswa y'inkazi mwatatse. Ntibazi uburyo yabayeho icyo gihe cyose, ariko yagezeyo. Arangije amarindi minsi 2 ategereje ubwato, atazi igihe buri buzire. Batahanye gahunda, we gusa azi ko ubwato nibuza ndabujyamo. Ubwo nyuma y'iminsi 2 ubwato buraza. Kapiteni w'ubwato yari umugabo w'umusinzi w'umuyahudi ariko umunyamahane cyane. Icyo gihe rero muri iyo minsi abantu banyura mu bwato ko bamaragiye kinini mu nzira nk'amezi, babaga ari abantu bari tafu, bafite amahane, barwana. Kapiteni w'ubwato yabaga ari umuntu uteye ubwoba. Kabu ahita agenda abwira kapiteni amubonye yururutse ubwato, aramubwira ati papa yambwiye ngo unjyane muri New York kujya kureba Stephen Merritt. Kapiteni arumirwa, ntazi Stephen Merritt wariwe. None no kumva umwana muto w'umwirabura amprise uri kumubwira ngo njyana muri New York. Ahise amukurita umugera ambwira ngo mva imbere wa Kabu. Aragenda ajya mu mujyi bajya guhaha kugira bongere harimo gupakurura ubwato no kubupakira byatwaraga iminsi. Agarutse asanga umwana arakicaye abamutegereje, amubwira ati papa yambwiye ngo uranjyana muri New York. Aramwihorera. Iminsi yose ubwato bwamaze aho hantu nk'icyumweru cyose bapakurura ubwato bunini cyane. Umuhungu ntigeze haba Kabu umunsi ku wundi. Yabaga ari kubwira kapiteni ugomba kunjyana. Wenda ndahita ndekeraho gukoresha izina Kabu, nkoresha Samuel kuko nyuma yo kubatizwa bamwise Samuel. Okay. Igihe cyaje kugera igihe cy'ubwato bugomba kugenda, ariko kapiteni atangiye kubara abakozi be abona ko hari ababura bataje. Ahita afata decision yuko agiye gufata abandi bari loko akabashyira mu bwato bakagenda. Abajije ko wa mwana amazi si harya ukomoka mu we muryango, yamwe ati nkomoka mu muryango w'abakuru. Abakuru bari bazwiho ko ari abarobyi n'aborozi. Ahita avuga ati ubwo uri umukuru ugombe kubuza ibyo mu mazi. Ahita amutwara mu bwato, ariko ubwato bwari bunini cyane. Kabu yari umuprince, ntiyari yarigeze agira chances n'iz'urundi rubyiruko bwo ngo ajye muri ibyo bintu byose amenye uko bikora. Bref, ntabyo yari azi ibyo bwato. Bagezemo bamubwiye igihe umuyaga umaze kuba mwinshi, bageze kure bamubwira kurira kugira ajye gutunganya amahema. Amato y'icyo gihe yakoresha amahema. Ntacyo yari abiziho Kabu. Kapiteni biramurakaza cyane. Noneho hari undi mwana wakoraga muri cabin ya kapiteni, abwira Kabu, abwira Samuel nako kandeke gukoresha izina Kabu, nkoresha Samuel. Abwira Samuel ati njyewe igihe cyose ntabwo wabona inshuro nifuje gukora ako kazi ko kujya kurira hari hejuru gutunganya ari amahema, njye bakaba barabinyimye. Nkaba nirirwa muri cabin ya kapiteni ndi gukubura, ndi kumutekera. Ati waretse tukagurana nanjye nkikorera ibyo ugakora ibiko bigaragara ko ari byo washobora. Babikojeje kapiteni n'umujinya yari afite, ahita aza ahubwo asanga Kabu aho yari ari. Ahita avuga ati mumufate mu muzirike tumuhondagura. Ubwo kapiteni rero kubera ko iyo bagenda mu mato babaga batwaye abantu
mu moko atandukanye bagiye bafata mu bihugu bitandukanye batabasha no kumvikana rimwe na rimwe mu ndimi. Noneho hajyaga habamwo amahane bakarwana kugira habe discipline. Kapitene yabaga akora gisirikare, uwo ashatse gukubita yarakubitaga, uwo ashatse guhana yarahanaga, yewe habaga n'ubwo bakwishe bakajugunya mu mazi ubwato bukikomereza. Kabubwo nyine yarabizwe igiye kurikiraho no gukubitwa, ariko ubwo kapitene aravuga ati mumufate. Igihe bari bagiye kumufata umwana arapfukama atangira gusenga, ariko uwo mukapitene akaba aho yakomokaga, nubwo yari umuyahudi, umuryango we wabaga muri Amerika, muri New Jersey, ahita avuga ngo natwe tukiri abana bagiye batwigisha gusenga, ariyo mekanizme ya defense y'umwumvaga uyoboye icyo ukora. Mbese ahita yibuka ako kantu kamutera impuhwe, atangira kumuganiza amubwira ati noneho ngwino ukore muri kabine, ureke uriya wundi agenda akore nk'uko abyifuza. Kabu abatangiye gukora muri kabine, ariko iyo minsi yose baganira na kapitene atangira kujya yumva ko Kabu nta kindi kinaganira ijambo ry'Imana gusa, bike yize nibyo yavugaga. Mu minsi yakurikiyeho harimo umuntu wo muri Malaysia bari bafite mu bwato bwabo, ariko we ni groupe ye bari abarwanyi cyane. Noneho bagendanaga ibyuma, rimwe umuntu arabarakaza bahita bamwica muri ubwo bwato, ku buryo byabaye ikibazo, bakangoma ko bamujugunya mu mazi ubwato bukikomereza. Noneho bukeye bwahashwana n'undi nawe ashaka kumwica, bari baramutinye, barayoboye icyo kumukorera. Noneho igihe yari agiye gukubita icyuma, wundi wa mwana Samuel araza aritambika aravuga ati sigaho wimwica. Abantu bose barumirwa kuko igikorwa yari akoze cyashobora gutuma yicwa. Igihe wa mugabo murakari wo muri Malaysia ashatse kumukubita icyuma, akaboko ke gahera mu kirere, bose barabyibonera n'amaso, akaboko kanga kumanuka karakwama. Umugabo abira ibyuya, abantu bose barumirwa. Ubwo ibyo birangiye, kuva uwo munsi umwana baramwubaha, bakajya baza gutega amatwi ibyo ababwira. Ubwo ubwato bwakomeje urugendo, finalement bugera muri New York. Igihe bwagereyeyo, 1/2 cy'abagize ubwato bari baramaze guhinduka abakristo bariya, kubera interaction bakoranaga na Samuel. Noneho hageze abantu bose bari baramukunze Samuel, basigaye bamukunda bamwubaha. Umuntu baganiraga, umwuka w'Imana wabaga ugaragara ku isura y'uwo mwana. Ntabwo umwe ashobora kuganira amagambo abiri ngo ugende uko wagarutse. Noneho kapitene yari asigaye amukunda cyane, amubwira ati rero turabona New York ni umujyi munini, ufite New York yari irimo nka population irenga nka miliyoni 2. Ntabwo mu by'ukuri ntuzabasha kuba muri New York bishobore, reka tukujyane ujye kubana n'ababyeyi banjye muri New Jersey aho nturuka. Umwana aramubwira ngiye navuye iwacu nje kureba Stephen Merritt kugira tuganire iby'umwuka, kuko ni papa wa muntu. Baramubwira ati ariko New York se ubu nsuramenya Stephen? Abaye ati ngiye mu ndeke ngende. Bahita bamuha imyenda, bakusanya utwo bari bafite twizaho, baramuha utwenda two kwambara tuzima, bamuhindurira inkweto. Baramubwira ati nawe genda, iyi Imana wizere kuyobore muri urwo rugendo. Umwana yinjiye mu mujyi aragiye.